mbere reka nifashishe ora wabwira ngo kumfashe gusoma bagakara ku murongo wa 5 wonetse gusoma reka nsaba abantu bicaye duhaguruke dusomesha Imana. Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere ugeze ku wa 5. Dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere ugeze ku wa 5. Baravuze ngo mbere na mbere hariho jambo, jambo uwo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere. Ibintu byose niwe wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Kane, muri we harimo ubugingo. Mu mwijima, ariko umwijima ntiwabimenya. Amen. Reka twicare Imana y'umugisha. Haleluya. Amen. Tujambo rivuga ngo uyu munsi Imana ikubera umucyo. Amen. Uyu munsi Yesu akubera umucyo. Umwaka watangiye hari byakubereye umwijima. Umwaka utangira hari byo warebaga nturebe kuko ware mu mwijima, ariko ijambo ry'Imana rirambwiye ngo mbere na mbere hari ijambo, ngo kandi uwo jambo yahoranye n'Imana. Haleluya. Reka umunsi wa none jambo nawe amanukire ku buzima bwawe, namanukira kuri wowe hari birahinduka. Abantu benshi baje gushaka ibintu bameze nk'aho baje gushaka amakuru y'umwaka, ariko reka mubwire ngo haranira ko jambo aba kuri wowe. Haleluya. Uyu jambo Bibiliya irambwira ngo ni umugabo wahanuwe n'abahanuzi ba Yesaya, ba Ezekiya, ba Mika baramuhanura. Imyaka irashira iyindi irihirika uko bamuhanuraga, ngo umuhanuzi wapfaga umugabo witwa Shitani ngo yamumanuraga ahantu hitwa Ishiro akamuboherayo. Haleluya. Akamuboha bikemera. Abahanuzi bapfa Shitani arabamanura abajyana ahantu hitwa Ishiro. Haleluya. Haleluya. Abazirikirayo biremera. Ngo umunsi umwe umugabo ngo marayika arasabonekera Mariya aramubwira ngo ugiye gusama, ngo arasama biremera, ngo Yesu amaze kuvuka. Haleluya. Ngo amujyana mu rusengero, ngo hari n'umugabo witwa Simiyoni, ngo hariho n'umugore w'umuhanuzi witwa Ana. Ngo uyu Ana yari amaze imyaka 80 ariko ari umuhanuzi. Ngo Simiyoni amaze guterura ku mwami Yesu, ngo aravuga ngo sezerera umugaragu wawe kuko amaso yanjye abonye umwana. Ngo Simiyoni nawe ahita yipfira, ngo aramanuka, ngo Shitani amuboherayo, ngo ariko agezeyo. Haleluya. Ngo arabwira amakuru meza, arababwira ati wa wundi mwahanuzi. Haleluya. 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 Arababwira ngo wa wundi mwahanuye imyaka igashira, nubwo ngeze aha ariko naguteruye. Haleluya. Namwiteruriye. Nimuhumure. Ngo arangi akureka bwira mugenzi wegeranye Imana gukura Ishiro. Ubwira Imana gukura Ishiro. Watangiye umwaka uri Ishiro, wari urangije uri Ishiro. Uyu munsi ni wo munsi wa finale. Imana gukura Ishiro. Ngo arangije, ngo Yesu nawe ngo arakura biremera, ajya ku musaraba arabambwa. Ngo igihe cye kigeze aramanuka akurayo babandi Shitani yaboshye. Narishatse kukubwira ngo uyu munsi wa none Imana ikubohore mu izina rya Yesu.